waba wicara ugatekereza kenshi nk'umukristo gatolika ukibaza utese kuba musenyeri umuntu avuye ku busaseridoti bisaba iki? Biragoye kugira ngo uhite ubisobanukirwa. Kurikira ikiganiro twagiranye na Musenyeri Rukamba Filipo, akaba ari umushumba wa diyosezi ya Butare, ahagarariye kandi ni n'umuyobozi w'inama nkuru y'abepiskopi mu Rwanda. Turagushishikariza kujya ukurikirana ibiganiro byacu kuri iyi channel ya YouTube kugira ngo ubone video yose dushyizeho, video z'abana, video zagenewe abana, urakanda kuri izi nyuguti zitukura. Hanyuma wemeze, uraba wiyandikishije kugira ngo inkuru yose dukoze nawe ujye uyibona. Ubundi kiliziya ni igizwe n'amadiyoseze. Na papa buriya aba ari umwepiskopi w'i Roma. Ntabwo ari umuntu tuvuge uri hejuru gusa, aba ari umwepiskopi w'i Roma nk'uko hari n'abepiskopi n'ahandi handi. Hano mu Rwanda dufite abepiskopi mu madiyosezi 9. Ntangirire ino wenda cyangwa ntangirire i Cyangugu, ku Gikongoro, Butare, Kabgayi, Kigali, Byumba, Ruhengeri, Nyundo na Kibungo, banza nari nayibagiwe. Abo ngabo n'abepiskopi nibo bashinzwe kureba kwita ku bigenda muri diyoseze. Episkopos nicyo gituma bamwitiranya, ni umushumba, ni umuntu urebera iyo diyoseze ku buryo bwose. Noneho rero hakaba hari n'uburyo bwo kubita. Uburyo bwo kubita hari uburyo bwavuye mu bihe bishize kumwita nka musenyeri. Musenyeri ni titre, ni uburyo bwo kumwita. Hari ibihugu ndetse bivuga aho kuvuga musenyeri, nko mu Bufaransa basigaye bakunda kuvuga père évêque, umubyeyi ku buryo bwa roho uri unayobora diyoseze. Ubwo buryo bwo kubita rero hari abandi bantu babwitaga ba ambassadeur, babwitaga n'abaministre, babwita aba perezida son excellence, babwita, hari n'abandi bantu babuha ari nk'icyubahiro gusa, bakamwita musenyeri ari muri diyoseze ya runaka y'ahangaha n'aha, akitwa musenyeri kanaka ku buryo bw'icyubahiro. Uwo rero ntabwo aba ari umwepiskopi, aba ari umusenyeri ku buryo bw'icyubahiro, ku buryo ni ukuvuga yuko bamubonamo umuntu wagize akamaro, umuntu ukora imirimo n'iyi se. Akenshi nk'abisonga by'abasenyeri babita ba musenyeri, ariko abatari abepiskopi. Abepiskopi ni abo ngabo 9. Hariho rero n'urangiza igihe cye kubera izabukuru, nka musenyeri Tadeyo ari hariya i Kigali. Hari nka musenyeri Mutabazi, musenyeri Kizito, barangije igihe cyabo nk'abepiskopi ba diyosezi runaka. Ni abepiskopi kuko bahawe iryo sakramento, ariko ntabwo bakiyobora diyosezi. Musenyeri, aho ngaho hari kugeza uyu munsi hari diyosezi zidafite twavuga abepiskopi bahari ubu ngubu, kugira ngo dusobanukirwe ese buriya ni ukubera iki, biba biteganyijwe gute, bigenda bite? Nk'urugero nk'ubu dufashe nko kuri diyosezi ya Kibungo, archevêque Musenyeri Kambanda aba ari Kigali, ariko ahagarariye na diyoseze, ayobora na diyoseze ya Kibungo, ugasanga Gikongoro na Cyangugu zirafatanye. Buriya biba bishatse kuvuga iki utabisobanukiwe? Ubundi kugira ngo umuntu abe musenyeri umwepiskopi, barabanza bagashaka amazina hirya no hino y'abazaba abepiskopi, y'abashobora kuba abepiskopi. Muri ayo mazina bagatoranyamo, hakagera igihe batoranyamo amazina 3. Muri ayo mazina 3 bikajya i Roma, nino babaza bakazatoranyamo umuntu umwe, uwo nguwo akazaba umwepiskopi wa diyoseze runaka. Ubundi niyo nzira.
ntabwo ari twebwe rero tubashyiraho, bashyirwaho n'i Roma. Bifata n'igihe kuko nyine babaza, ubwo mbivuze mu magambo make, ariko barabaza, haba hari amazina menshi, haba hari ibintu byinshi. Iyo uwo mwepiskopi rero tuvuge nk'Icyangugu yitabye Imana, iyo umwepiskopi yitabye Imana igihe cye cyo kuvaho kitaragera, cyangwa iyo nk'ubu ngubu bahinduye nka Musenyeri Kambanda yari umwepiskopi wa diyoseze ya Kibungo, ubu ngubu agiye kuba umwepiskopi wa archidiyoseze ya Kigali. Icyo gihe wa muntu agomba kugira uwumusimbura, kuko ntabwo hasigara hari aho ngaho gusa. Nicyo gituma ntibamwita umwepiskopi waho, ni administrateur. Ni ukuvuga ni wa wundi utuma ibintu by'ubuzima busanzwe bishoboka, niwe babaza. Ariko rero ntabwo ari umwepiskopi waho, ni uwubafasha mu gihe batarabona undi. Ino rero kenshi niyo abantu bavuga usanga bibarambiye kuki bitihuta, ariko kenshi ntabwo ari twe tubitera. Turatanga ayo mazina bikagenda bakabaza, wasanga wenda namwe barababajije simbizi, abo babaza ntitubamenya, bakabaza bigasubira i Roma, kuko twebwe twemera yuko ubwepiskopi bwacu bukomoka, ubutanga ari papa. Ntabwo yari ibintu bica nko muri sinode gusa, ariko nabo bafite sinode, bafite abandi bakuru babakuriye nabo babyemeza. Twebwe biva kwa papa, hari ibiro bikora uwo murimo, ariko ni papa ubyemeza. Uyu nguyu noneho aba ari uzaba umwepiskopi wa hariya. Ikindi rero ni uko uretse ko abantu baba birushya wa muntu ujyayo atari n'umwepiskopi wabo n'abandi babizi, birushya n'abakristu kubyakira. Ariko ubundi ni ibintu bisanzwe. Iyo ibintu bitaratungana abantu barategereza nta kindi kugeza igihe bitunganiye.